Amenye na Manishimwe Emmanuel kuva muri equipe ya Faraba ariko muri equipe y'igihugu bungufu. So Emmanuel, nyuma y'urugendo rurerure umwitozo wa mbere na bagenzi bawe waruherutse n'umundi mu mezi nk'atatashize wasanze bameze bate nawo mezude. Mbere na mbere nabanza gushima Imana ko nageze aha ngamahoro. Kuri bagenzi banjye navuga ko igihe bamaze bakora tutari kumwe nabo n'abantu nsanze bari ku rundi rwego kukureba imyitozo dukoze natwe twaje dusanze bisaba ko tudufatiraho ntabwo byari byoroshye ariko urabona ko iminsi bamaze bakora rwose byari ibintu byiza barahantu bari bageze kandi heza twavuga ko natwe tuje bitari tugore kwita tukomezanya nabo hagati y'umukino n'igihe uba wakinnye undi cyane cyane ko ikipe yaba ifite inshingano nyinshi muracyafite ibyo muhanganira cyane nta masaha hafi 71 abiri abarimo nta munyenye bigutera yo nk'umukinnyi cyangwa ntago uba wumva muri we harimo n'umunaniro oya navuga ko maze kubimenyera ubundi bitewe naho navuga ubu ngubu ndi gukina ni ibintu nagezeho mbona ni ibintu bisanzwe ku buryo bishobora no kuba nsingiriye n'ikibazo sinanabitekerezeho so ni ukuvuga kuza nkahita nzangaha bisaba ni ukubishyira mu mutwe gusa naho ubundi mpita numva ko rwose bisanzwe bikomezanya n'abandi Emmanuel waje mumaze gutakaza umukino na Rajahiti n'abacaho arushaho kuvuga ati bya kwa affecta Emmanuel muri national ni ngambe byiri agifite tubwire kuri umukino tubwire no kuri nuko wiyumva wowe nyuma yo gutakaza umukino mbere na mbere wenda nagiye kuvuga ku situation navuga ko nagara ubwa mbere situation yabibaye kuko no kuvuga ko na hariya tujya tuzigirira nk'izo situation tukaza muri championnat tukaba twatakaza nk'umukino wa duhi igikombe kandi dufite nka confederation cyangwa champions league kandi bisabe kunyuma munsi mukino so rero navuga ko nagara ibintu navuga bindi mu mutwe ko kuba twaratakaje hariya bifite icyo biri buhindure ni ukuza ibibaye mu gihe gitoya cyane nkaba nabyo bagiye kuba mbizi ko hari indi rugamba ngiye kujyamo kandi narwo bisabe ko tugomba gutanga insinzi so navuga ko ibyabaye byarabaye naje bimeze nk'aho nabishyize ku ruhande kuko ndabizi ko nyuma yaha n'ubundi nta minsi myinshi mfite ndatansubireho kandi akina match y'ubuduhe nabwo igikombe so urumva rero nago nafata igihe kinini cyo kuvuga ngo reka mbitekereze kuko urumva ko deja byakica akazi.